Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Inzozi zanjye ni uko habaho umuryango wishimye. Urugo ni ishingiro ry'umunezero, ni ishingiro ry'igihugu, ni n'ishingiro rya sosiyete. Icyo umwana buriye mu rugo kukibonera ahandi biragorana. Maze rero kubona ingorane umuryango ufite, nagize igitekerezo cyo guhuriza hamwe imiryango 17 yari nyegereye yo mu mujyi wa Kigali. Ubu Family Esperance ikaba imaze imyaka 7 ifite abanyamuryango 500 barimo ibyiciro bitandukanye, abashakanye, ababyeyi bibana, harimo abapfakazi cyangwa batandukanye nabo babanaga cyangwa babandi babyara ariko bataragize amahirwe yo gushyingirwa ku buryo bwemewe n'amategeko, harimo urubyiruko, harimo n'abana. Famille Esperance yaje yifuza gufasha abo bose maze kuvuga kubaka urugo rumeze nk'ijuru ritoya ku isi, kuko urugo niho hantu hambere umuntu avoma urukundo, kandi urwo rukundo iyo warubonye mu rugo ubasha kurujyana n'ahandi, ukabasha guha abandi ibyiza, ariko iyo utarubonye nawe mu mvugo y'iki gihe ubapfunyikira amazi. Iyo muye n'abasore n'inkumi bashaka kubaka urugo bakambwira ibyifuzo byabo n'inzozi zabo, hari ushushanya umuntu bazabana ukumva ni umumarayika. Ariko igitangaje ni uko yifuza gushyingirwa n'umumarayika atarubaka ijuru. Nkumva rero ni byiza ko abantu batekereza ku gushyingirwa bakabitekerezaho, ariko bakagira n'icyo bakora kugira ngo urwo rugo ruzabe rwiza. Mu bibazo rero nabonaga byugarije umuryango, hari uko abitegura gushyingirwa bihuta cyane ntibashake gufata umwanya, ugasanga barashyingirwa ariko batabizirikanyeho. Akaba ari nayo mpamvu hari ingo zimara igihe gito zigasenyuka. Hari n'abashyingirwa kubera ababyeyi babo babashyizeho igitutu. Baturacyakora iki? Warengeje imyaka, uri ikibazo muri sosiyete, ugasanga umuntu ashyingiwe nabwo bitavuye mu bushake, ahubwo kubera ko sosiyete yamubujije amahoro. Hari n'abashyingirwa kuko babuze aho baba cyangwa bashaka andi maboko, bagashyingirwa bagiye gushaka ibisubizo by'amafaranga cyangwa se byo gushaka amaboko, ariko ntacyo biteguye gutanga. Ikindi cyabinteye ni uko hari ababyeyi gito batakita ku nshingano zabo. Birambabaza iyo umubyeyi avuze ngo nabuze umwanya w'umwana. Ese wamubyariye iki? Kubyara umwana utazabonera umwanya, utazicarana nawe, utazaha uburere, ntacyo byaba bimaze. Hari ababyeyi rero bitwaza inshingano ahubwo bakazitaza, ntibabonere abana umwanya. Nigeze gusengana n'abana mbabazwa n'umwana wavuze ati, Mana yanjye ndagushimira ko unkunda, ariko ngo utuye abana b'imfubyi bafite ababyeyi. Nkumva rero abana nk'abo ngabo barira kandi bafite ababyeyi bibabaje cyane, kuko ababyeyi bitaruye inshingano zabo. Ikindi ni uko hari urubyiruko rwari rufite ubwoba cyangwa n'ubu rufite ubwoba, kuko rubona ingo zisenyuka rukavuga ruti, ese twebwe kuki twakwiturikizaho igisasu? Ibyiza ni ukwigumira uko tumeze, tukiberaho, tukishimisha, twashaka umwana tukamubyara, ariko ntitwitere stress. Nkabona rero iyo mvugo nayisenya umuryango. Famille Esperance rero yaje ishaka guha umuryango agaciro kawo no kwerekana ko umuryango ari igicumbi cy'umunezero, kandi ko buri wese
agomba kubigiramo uruhare. Ariko hari n'abafite ingorane, bagize ibyago byo gutandukana, hari abashakanye batandukanye, bikababaza abana, nkanjye ukora mu ishuri, birababaza iyo vakanse zegereje, umwana akaza akakubwira ati, telefonera ababyeyi banjye ubambariza aho zataha. Ati kuko nasize bagiye gutandukana. Ibyo rero bikaba ari impamvu zimwe na zimwe byatumye ntekereza Famille Esperance cyangwa urugo nirwo mizero kugira ngo abantu baganire ku bibazo by'umuryango, bashaka ibisubizo, bakumira amakimbirane kandi n'igihe yagaragaye bayakemure kuko nta kidashoboka iyo umuntu afite ubushake. Ugifite umwanya Marcel, twumvise ko wahereye ku miryango 17 warayihishuriwe mu isengesho wayimenye uti Murakoze cyane nyakwa Perezida wa Repubulika. Kuva mu mwaka w'2004 nkorana n'urubyiruko, nkaba ndi umujyanama mu nama y'abepiskopi ishinzwe urubyiruko rw'u Rwanda. Aba kandi mba no muri komisiyo ishinzwe umuryango. Ibyo byatumye rero urubyiruko runyizera, runganiriza ibibazo byarwo, ndetse n'abashakanye benshi baza kungisha inama. Byatumye rero ntekereza ntese iyo abantu bamaze gushyingirwa bigenda gute. Nta shuri ndabona ryigisha umubano, hari ayigisha umubano ariko bamara gushyingirwa rikarekeraho. Nkibaza nise y'abantu bageze mu rugo bagahura n'ibibazo, ninde bagisha inama? Ese iyo umuntu ashidikanyije kugushyingirwa yarageze muri uwo muhamagaro bigenda bite? Hari n'abambwiraga bati ndashyingiwe ariko nibinanira nzabivamo, bivuga yuko akaguru kamwe kari hanze akandi kari mu rugo. Ariko kandi hari n'ikindi tuzi yuko mu gihugu cyacu habayemo genocide yakorewe abatutsi muri 1994. Abana benshi ntibagize amahirwe yo guhanurwa, ntibagize amahirwe yo kuganira n'ababyeyi. Tuzi yuko kera umwana w'umukobwa yajyaga gushyingirwa akaganira na nyirasenge. Ese ubu abana badafite ba nyirasenge bazaganira n'abandi? Ese wa musore ushyingiwe utagifite umubyeyi azaganira n'andi? Ibyo rero byatumye numva ntabaho mpumbije amaso, ntabaho nirengagije ibyo bibazo, ndavuga ni mu bushobozi buke bwanjye hari icyo nakora. Nuko byatangiye. Murakoze cyane Soeur Immaculee. Ubwo abaganirizwaga na za internet bazareba uko bakwegera ubaganirize.